bavandimwe bacu bifuje kurushinga tubasabiye umugisha abahombi n'amahoro adashira bazabyare bazaheke bayobowe n'umwuka wera umugisha aba bombi n'amahoro adashira bazabyare bazaheke bayobowe n'umwuka wera umugisha aba bombi n'amahoro adashira bazabyare bazaheke bayobowe n'umwuka wera. Ubukwe bwari rumeze neza, ndabashimiye mwese mwitabiriye, Imana ibamugisha. Ikindi ubukwe bwari bwiza bwaranzwe n'ibyishimo byinshi, harimo igisirimba cya hayiwe, mwakibonye bari muri hayiwe, harimo ibiryo byiza, harimo ijambo ry'Imana ryiza, muri make byari sawa, abantu bose bari simati. Kubw'impamvu z'uyu munsi, uyu ni umunsi udasanzwe, muri kubibona twakeye cyane bikabije. Nirayitwa ya mutondo gutya, nirayitwa n'ibyishimo gusa bitwuzuye. Twishimiye umuvandimwe ku rugingo rwacu mu murimo wakoze ikirori cyiza gishyushye. Uyu munsi muri make waranzwe n'ibyishimo mu babyeyi, mu baririmbyi, mu bantu bose, ababibonye n'abari kubibona, namwe murabona ari ibintu bidasanzwe. Murakoze cyane. Nk'uko twabivuze, hari ubukwe, twatashe ubukwe, dushimira abantu bose batashe ubukwe. Niyo mpamvu muri kubona dusa neza, niyo mpamvu muri kubona tuberewe. Ni ubukwe bw'umuvandimwe wacu turirimbana. Ikindi kandi ndashimira Hibaya, kandi bafite bisa neza, bifite isuku. Numva mwagize neza cyane aho muherereye mwese, abatanze sapoti, abatanze umwanya wabo, mwagize neza. Ni ukuri uyu munsi byari bisa neza kandi byari bimeze neza kubera ubukwe bw'umuvandimwe wacu. Habaye igitaramo giteye ubwoba, warakibonye mungirire vuba ngende gusirimba. Tuje gusirimba kandi rero mu by'ukuri dushimiye abantu bose bitabiriye. Imana yo mu ijuru iheze umugisha kandi bagire neza, mwagize neza cyane. N'undi wacu cyangwa se undi muri twebwe uzakora ikirori tuzamwitabire kuko kandi tuzagira ibyishimo kuko. Rero mugire amahoro y'Imana, mwagize neza cyane. Imana ikomeze ibane namwe. Bye bye.